Ukimara kubona dish idasanzwe, uhita umenya ko wageze kwa Chef Sayinzoga. Ahangaha ni hamwe dutegura ibiryo bisanzwe mu buryo budasanzwe. Kora subscribe kugira utazaducikwa n'izindi video twagiye. Dutangira twikatira igitunguru cyacu muri ubwo buryo. Ni mu buryo bwiza bwo kugira ngo ucopingemo igitunguru bitagufasha umwanya munini. Ngira ngo uri kubibona, nzanabereka uburyo bwiza nyine butihuta, nabwo nzabubereka. Wowe kora subscribe. Duhita dushyira amavuta yacu ku ipanu makeya. Ubwo tuba twanamaze gufata amazi twasizemo utuvuta duke n'akunyu, tukayashyushya. Yamara gutogota cyangwa yamara gushya, tugashyiramo spaghetti gutya. Guys, sinzabona uwatetse spaghetti waziciyemo, ntabwo biriya bintu ari busirimu, wapi kabisa. Twa tuvuta twacu twasize ku ipanu, duhita dushyiramo viande hachée, za nyama zacu za beef ziseye nizo duhita dushyiramo, tukagenda tuzigaragara gake gake, tuzigaragura gutyo uri kubibona. Gusa mbibutsa ko unaziha akanya kugira ngo zibanze zishye, ukongera ukabona kugaragura. Aho ngaho ndi kukwereka ko spaghetti zacu ziri gutogota. Urabona ko nazihaye akanya gatoya nk'uko nabibabwiye. Nawe ujye nyine, ntabwo ari byiza guteka ibiryo ugumye ugaragura ugaragura, ubihana akanya bikarestinga, bikanza nabyo bikitekerezaho nyine, bigashya gake gake. Guys, ubwo mba ngira ngo mubyumve neza. Nka gutyo ukabiha akanya, ukagaruka ukongera ukagaragura. N'ubwo buryo ngira ngo izi spaghetti ni uburyo tugiye kuziteguramo, nawe urabikunda kandi urajya ubikora. Aha rero nahise fata garlic yanjye, ndabanza ndazicopinga. Mbere yo kuzicopinga, ubanza kuzikanda kuriya kugira uze kubona uko uzikata neza, kuko ubikoze utazigize kuriya waza kwikata cyangwa akazaho size nyine nini udashaka cyangwa udakeneye. Dufata za garlic zawe ukazishyira muri za nyama. Ahangaha noneho niho abaturanyi batangira guhururira. Iyo ufashe garlic yawe ukayikoza mu nyama gutyo, inyama zitangiye gushya, irahumura, irahumura nyine bimwe bya danger. Warangiza ugahita ushyiramo na cya gitunguru cyacu tuba twacopinze. Mbibutsa yuko ahangaha iyo utahumviye umuhumuro, sinzi ahandi hantu uba uraza kuwushakira. No mu birungo ubamo, ariko aha niho hambere umuhumuro uba ugomba kugaragarira. Kugira ngo muri kubibona, mugomba kuzajya mubikora muri ubu buryo, ubundi mukaza mukambwira se bwa buryo twabikozemo twasanze ari neza. Iriya ni butter asizemo, aba ari ukugira ziriya nyama zacu zitaza gukomera nyine, zize kuba zoroshyemo. Iriya butter nicyo idufasha, ituma ziriya nyama zacu ziza kuba zoroshyemo nyine, zitari ibintu bikomeye cyangwa nyine atari ibintu bikomeye nk'ibyashiririye, ziba zoroshye kabisa cyane. Warangiza ukayigaragura kuri ya paka imeltinze yose, inyama nyine zikayikoraho fresh. Mwibutsa gukora subscribe, guys. Ngira ngo ahangaha murabona spaghetti zacu ziba zimaze gushya. N'ubu n'igifuro nka kiriya muri spaghetti ukimenya ko zaye. Duhita dushyiramo Royco, dushyiramo cumin. Maze gushyiramo cumin, ushyiramo black pepper. Maze gushyiramo black pepper, shyiramo turmeric muri za nyama zacu, kandi ushyiramo nkeya, ntabwo ugenda ushyiramo byinshi. Warangiza ukavanga fresh. Ngira ngo urabona ukuntu ikara itangiye guhinduka, urabona ko color yatangiye guhinduka. Noneho uhita ukubitamo tomato sauce. Udasizemo tomato sauce, washyiramo tomato paste, washyiramo inyanya, icyo waba ufite nyine cyose, byaterwa n'uburyo ubifitemo. Njye nayo ifite isosi hano iteguye, niyo mpamvu nabikoze gutyo. Kandi ndabizi muri abasirimu, abantu benshi basigaye baba bafite ibintu biteguye mu mafirigo. Agasosi kacu rero, iyo umaze kugakora gutya, urabanza nako ukakareka, ukagaha umwanya mukeya kakabanza kagahumeka. Warangiza ugahita ukubitamo udupersil cyangwa uducelery, uduherbs twose waba ufite nyine, wanze ukadushyiramo muri ubwo buryo. Ngira ngo urabona ko umusosi wacu uri gusa neza. Wanze tugahita dushyiramo na cheese, sizemo gouda cheese. Ino cheese rero iraza gutuma umusosi wacu ufata, kandi nyine uraba unaryoshye mu kanwa, urabumva tukawumva yuko utandukanye. Niba rero nawe uri guteka spaghetti mu rugo, wifitiye agacheese, jya ugashyiramo kuriya, jya ugashyiramo kuri ubonye nanjye mbijenje, ibiryo nyine bizaryoha. Ino spaghetti yawe izaba iri classic nk'iyi ngiyi ya Chef Sayinzoga. Ngira ngo urabona ko umusosi wacu usa neza. Ahantu nasizemo akaMaggi, nahise nongeramo umunyu mukeya, wa munyu ufatisha intoki eshatu, niwo nasizemo. Mbega umusosi! Dore umusosi papa, dore umusosi! Ni gute utakora subscribe uri kureba umusosi nk'uyu nguyu? Ariko guys, nizeye ko wamaze gukora subscribe kabisa. Ahangaha rero duhita dufata spaghetti zacu tukazarura ku isahani neza gutyo. Warangiza ukazana za nyama zawe za viande hachée. Dore. Guys, dore uburyo bwiza rero ni ubu ngubu bwo guplatingamo spaghetti bolognese, apana bya bintu byanyu byo gufata nka kuriya ugafata spaghetti ukazishyira ku ipanu, ukabivanga ukabivanga, zicikagurikamo, zigasa nabi, zikagira utari kudura spaghetti papa. Ni uku nguku rero, spaghetti urazifata ukazishyira ku isahani, warangiza hejuru ugashyiraho za nyama, tukongera tugatopinga agacheese kacu kugira bise neza. Ni Chef Sayinzoga rero guys, ndabakunda. Ngomba ndi kujyana nabereke yuko ni wa wundi ntiyahindutse, gusa gahunda yo ni yo kubaha video nyinshi. Kora subscribe, sharing ku nshuti zawe, umbwire no muri comment.